Yes, reka twongere tubifurize umugoroba mwiza, umugoroba w'umugisha, nshuti bakunze Jeune Official aho mutwumva muherereye. Nizere ko mumeze neza cyane, yaba abatwumva muri ku mugabane wa Afurika, abatwumva muri ku mugabane w'Uburayi, abatwumva muri ku mugabane wa Amerika ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Reka tubifurize kugubwa neza, tunoro kandi kubaha ikaze n'ubundi nk'ibisanzwe muri amakuru yo kuri uyu mugoroba wo ku munsi wo kuwa gatanu, tariki 16 z'ukwezi kwa munane, umwaka w'2024. Atwo n'ubundi nk'ibisanzwe tugarutse tukaba tuje makuru n'ubundi nk'ibisanzwe yibikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara rero ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 rwose na n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru yacu yo kuri uyu mugoro baturaza kugaruka ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo, ndetse tugaruke no ku mirwano yabaye uyu munsi muri teritwari yaba teritwari ya Rucuro ndetse na teritwari ya Masisi. Turaza kugaruka by'umwihariko ku mirwano yabereye ahantu bita ngo ni ahitwa ngo ni Gisharu, ndetse tuze kugaruka n'ahantu bita ngo ni Nyamishana. Aha rero Nyamishana ngo hakaba hari icyicaro cya FDLR. Izi FDLR zikaba zahuye n'uruva gusenya uyu munsi M23 ikaba yabakozemo akazi nk'uko birimo kugenda bigaragara. Muri sizi rero ntabwo ndigengere ndi na sina makosa. Amakuru yawe warawiriwe neza, amakuru yawe amakuru ni meza fighter, urakomeye, meze neza cyane. Uyu munsi rero indi nkuru igezweho iri update nuko twamaze kumenya aho FDLR zirimo gucika zerekera. Ese ziri gucika zerekera he? Byose tukaba tugiye kubiganiraho kuri uyu mugoroba. Ni byinshi, hari n'ibyo ntababwiye mu mfunyamfunyi, ariko mudutize gusa umwanya ubundi ibijyanye n'amakuru. Rwose murabizi ko tuba dufite amakuru menshi cyane, tubavire imuzi ni muzingo. Sina wakosa n'icyo wateguye kuri uyu mugoroba. Yes, turahera ahangaha muri teritware ya Rubero. Nuko muri teritware ya Rubero rwose ibintu bitameze neza, dore ko FRDC nayo yiteguye urugamba ku rwego rwo hejuru. Turasimbukira ituri nuko M23 nayo ngifiteho umugambi kugira ngo igereyo ijye kureba ukuntu yakwirukankana izi ADF naru zikomeje kwirukankana abaturage ndetse no kwakorera ibikorwa bitari byiza. Ariko ngo na FRDC nayo ikaba yamaze kugezayo abahibu. Ese abahibu barakora iki? Turaza kubirebaho. Turasimbukira Masisi ho urugamba rurakomeje, dore yuko rwose nta guhagarara. Ese ubu ngubu bahagarariye he? Nabyo turaza kubireba. Turasimbukira aho bita Kasindi rwose ni hariya muri Rucuro. Nuko naho ngo hari agace bashobora kuba bari gutegura imyigaragambyo ku munsi wo kuwa mbere. Ese imyigaragambyo ni iyiki? Nayo turaza kuyireba. Yewe turasimbukira n'Imenembwe, turebe ko byiriwe. Amakuru yo ni menshi cyane. Yes, icyo musabwa rero ni ugukanda kuri subscribe. Nicyo rwose musabwa cyonyine, abantu mutarayikandaho murasabwa gukanda kuri subscribe, hanyuma kandi abamaze kubikora bagakanda like ndetse no kuri no kunzogera mukabyibuka. Like na share nabyo ni ingenzi mw'abantu mwe, hanyuma ibindi byose bijyanye n'amakuru natwe mu biture ikere turayabavira imuzi ni muzingo. Twinjire mu nkuru ya mbere. Reka tubabwire ko inkuru igezweho cyangwa se nk'uko birimo kugenda bitugeraho bitumye rwose duhera muri Side Kivu, bitewe n'uko twamaze kumenya ko iyi Side Kivu ariyo yatangiye kuba indiri y'aba barwanyi ba FDLR. Nyuma y'uko M23 muri Rucuro imaze rwose irimo kugenda ibamaramo ku rwego rwo hejuru. Nyuma rero yuko mu by'ukuri bari kubakuramo, none bakaba bafashe ikindi cyemezo cyo gutangira gucikira mu by'ukuri hano muri Kivu y'Amajyepfo. Amakuru arimo aratugeraho aremeza ko abarwanyi ba FDLR bari gucika bava muri Noro Kivu berekeza muri Side Kivu, aho rero ngo bari kwerekeza muri teritwari ya Karehe. Ni inkuru itugezeho mu kanya gato cyane. Iyi nkuru ivuga ko bari gucika berekeza muri teritwari ya Karehe, hanyuma bakaba bari kujya muri parike. Iyi parike ariko n'ubundi ikaba irimo n'ubundi indi mitwe by'umwihariko nk'umutwe bita ngo ni Mayimayi Mutomboki. Iyi Mayimayi Murora ya Mutomboki rero ngo ntabwo ari ubwa mbere irazwi ngo yigeze kurwanaho n'aba barwanyi ba FDLR mu myaka 8 ishize, ngo bigereze kugiranaho amakimbirane bararwana ivumbi riratumuka. Kugeza ubu rero amakuru arimo kutugera aremeza ko aba bamayimayi ngo bisa na vuba ahangaha ngo bashobora gutangira kwinjira mu mirwano, ndetse ngo n'iyi FDLR yamaze kugera ahangaha nk'uko amakuru arimo aratugera aturuka hano muri Side Kivu.
aremeza ko aba mayimayi aba ba FDL Plito bamaze kugera hangango nibura babarirwa mu bihumbi bibiri ariho bamaze kugera mu byukuri hano muri CD Kivu. Habyumvishe sina makosi ndimo ndabyumva. Wumvisho FDL barimo gucikira? Twarabivuze. Batangiye guhungira muri CD Kivu. Mwese baraza kubahira byora? Ni kibazo. Kuko urumva na kara gace barimo hari yindi mitwe kandi nayo ibahiga. Ngo bari gucikira muri parike. Nayo irimo indi mitwe. Cyane cyane ko Raila Mutomboki. Iyi Raila Mutomboki ngo mu myaka 8 ishize. Uyigeze gushamiranaho ndetse no gukozanyaho ni FDLR. Rero abaturage bo muri ibi bica akaba ari kuvuga bati guverinema n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barebere hafi ndetse bashakisha ukuntu batangira guhosha cyangwa se basubiza inyuma iyi FDLR bayibuze kwinjira hariya ngo bitabakururira intambara muri aka karere cyangwa se muri biriya bice ngo ni muri Kivu Amajyepfo. Arega bo muri Kivu Amajyepfo usibye wenda twirwana yo twumva iri kurwana na FRDC na Wazalendo ariko ubundi nta mirwana iremereye twe twumva yinjiye muri CD Kivu. Ubwo rero ukumva ko FDL ishobora guhungira muriya naye 23 ishobora kuyikurikirana yibukana isangayo. Urumva rero ko urugamba rwahita rugera ku rundi rwego bitandukanye nuko byari bisanzwe bimeze. Ya ubwo rero nuko bihagaze ibindi byose turakomeza kugenda tubibakurikiranira. Kuko urumva ko FDL bari kuva hano muri Kivu Amajyaruguru ubwo ni muri za Rucuro bakava muri za Masisi ndetse bwo na hano za Nyiragongo bose bagahungira he hano muri territoire ya Karehe ni muri CD Kivu. Ubwo rero urumva ko mu byukuri M23 irimo kugenda ibapusha ibasunika iberekeza muri CD Kivu. Mbere ko twinjira dukomeza twinjira muri Rucuro sina makosa abanza ucisho inkuru imwe hanyuma none mpite ngaruka nigira mu mirwano. Imirwano akaba ari imirwano yabaye ku munsi wejo ndetse agace yabereyemo akaba nako mirwano akaba ari nako nubwo ku munsi wejo karabereyemo imirwano ndetse imirwano ikaba yari imirwano ikomeye cyane. Yezi tutarava ahanga muri CD Kivu nuko ahanga hazaminembwe rwose naho ngo bita makanika akomeje kugenda abgabgaho ibitero na FRDC ndetse nabambari bayo ngo nyuma yuko rwose hariya bababwiye yuko nibura bashobora kwihereza igihe runaka bakaba bamaze kwirukanka kuri makanika ndetse n'abahungu be ngo akaba ari mirwano uyu munsi yubuye mu masaha y'igitondo ndetse akaba byageze mu masaha y'isasaba rwose ngo rugishyigitse ni hagati rwose ya twirwaneho n'abasirikare ba FRDC yewe ngo n'abarundi bari bariyo ariko ngo bikaba byarangiye rwose twirwaneho itabashije kuba yakurwa mu birindiro byayo ngo dore ko yabashije gusubiza inyuma ibitero byari byageze hari muri za minembwe rwose ngo hariya ibintu ntago byari byoroshye naka na gato kugeza amasaha rero abantu ngo societe civile hariya ikabikomeje kugenda yamagana ibikorwa bya Wazalendo ndetse na FRDC bavuga yuko abaturage bari kugenda batakaza ibintu byinshi harimo amatungo yewe ngo ibintu byabo byinshi bikagenda byangirikira muri imirwano. Bakaba bavuga ati rero nimba uyu mutwe twirwanaho ntacyo utwaye abaturage ukabubanye n'abaturage ntago byari ngombwa yuko uhigwa ahubwo bakagombye guhiga abasanzwe bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Societe civile hariya rero ikabivuga ati byakagombye kuba byiza rwose itwirwanaho rwose ibaramutse bayiteza amatwi bakumva ibyiharanira kuko ngo ari ibintu byumvikana ngo dore ko hari n'abaturage bari kujya bava mu bice FRDC ndetse na Wazalendo barimo bagahungira mu byo makanika arimo. Nuko ibintu bihagaze hanyuma sina makosa tugiye kwinjira mu bintu bijyanye n'imirwano cyangwa se bijyanye n'intambara. Tugiye kubwira abantu uko situation ihagaze kugeza ubu ngubu mu bijyanye n'intambara ariko kugira ngo twinjire neza mu mirwano yabaye ku munsi kuri uyu munsi kugira mirwano yabaye muri uyu munsi hano hari inkuru iri butume rwose twinjira turi buhere mu mirwano yabaye ku munsi wejo hashyize. Tuka turi buze rero hano muri Rucuro ku mirwano yabaye ku munsi wejo iyi mirwano ikaba yarabereye mu gace kitwa ngo ni Gisharo cyangwa se Gisaro. Iyi mirwano rero ikaba ari mirwano yasize iguyemo abasivile bagera kuri 7 ndetse muri abasivile bagera kuri 7 hakaba harimo n'imodoka itwaye abantu bagera ku 8
abo bose bakaba baraguye muri iyi mirwano ndetse kikaba ngo ari igitero cyari cyagabwe na FDLR. Niyo mpamvu yo 23 FDLR hari yifuye irimo irafata ntabwo iri kurinda yabajyana gufungwa. Sinakubwiye gahunda iri kubakorera kubakatira rwose ako kanya. Umutaramo nabonye muri comment wanditse ati ese yo iyo ibafashe yifashe nk'umurwanyi we mu Vetrua imukorera imutekereza ko iyo haraho kumufungira igira kumufanyiye hugo ha rero ngo intuma y'u Burundi yabwiye u Rwanda ngo hugo ngo kandi akebugereyemo umuntu nawe niko bakugereramo akebo kajya wamugarura ya hanyuma rosi n'amakosa. Ikindi kintu abantu mugomba kumenya nuko uyu munsi hari kuvugwa ko habyutse imirwa, nubwo hari kuvugwa ntabwo ari ibintu biri kuvugwa wenda ngo nibyo gupfunda pfundikanya nibyanyabyo original cyangwa se nibyo kuri uyu munsi habyutse imirwano. Iyi mirwano ikaba yabere mu gace kitwa Nyamishana. Iyi Nyamishana rero ni agace bakunda kwita Nyamishana, ariko ubundi bahita ngo ni naho bita ngo ni Tongwe ya heho ya heho ya hohe hohe Tongwe ya hohe niko aho hantu barwaniye bahita. Hakaba ngo ari hafi yaho bita ngo ni Rusovu hepfo yaho hakaba hitwa hari aho bita ngo ni akaba aragace bita ngo ni Marangara. Aha niho habyuke imirwano, ndetse hakaba habyuke imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ndetse yabaye barakubwira ko aka gace kitwa ngo ni Nyamishana cyangwa sano ngo ni Tongwe ya hohe ngo habaga ibirindiro bikuru bya FDLR, niho habaga ibirindiro bikuru bya FDLR. Ariko maze kumva hantu henshi akunda kuhaba kunze ko hari ibirindiro bya FDLR hano muri Rucuro, banza Rucuro ariho hantu FDLR yari yaragize niho bibanze cyane, banza ariho yari yaragize rwose indiri yayo. Ubwo rero ikiriho ni iki, nuko amakuru ndimo ndamenya nuko rwose ngo habyuke imirwano ikomeye cyane, ndetse iyi mirwano ikaba yasize FDLR n'ubundi bazikinagije bazirutseho muri rusange. Ngibi rero ibyabereye aha hantu, ngibi ibyabereye aha hantu nyuma yuko M23 yo byari byitezwe rwose ko itari buramukira mu mirwano, ariko ntabwo ariko byagenze kuko urumva ko FDLR bitewe nuko ziri kuva hari ahantu zikajya kwambura zigakorikorwa by'urugomo, byabaye ngombwa ko M23 ibabyukiriza mu byukuri ku rugamba bakaba babyutse bahanganye. Ibiro nanone bikaba bibaye nyuma yuko zira FDLR buzerutse gutwika umushoferi utwaye Karibira, ndetse na Karibira imodoka ari yitwaye nayo barabitwika. Ibiro bikaba byarabaye nko gukomeza gukora rwose ijisho mu ry'intare kurikoramo. Ubwo rero ni ibi ngibi babonye nibyo mbona ngiye n'ubundi byari bibakwiye. Ubwo rero aba nabo ntibaba birutse bizirindiro byo bakabisenya, birashoboka kuba nabo ibirindiro byabo barabyimurira hehe muri kare teritwari ya kare. Ubwo nabo bashobora rwose kwimura ibirindiro byabo bitewe nuko aho byari biri rwose M23 yamaze kuhagera. Ubwo aba ni abanyabwoba, abandi benshi ubuka ko bari kujya hano muri uyu mujyi wa Goma, birashoboka rero kuba abangaba bari kujya muri teritwari ya kare he. Arega bo bari kuvuga bati ntabwo twishobora urugamba FDLR M23 ishobora kwinjira Goma akaba ari twebanza gukenda gusa. Nubundi nuri hano muri Goma niyo marembo kwerekera Sidikivu, kuko urabona yuko baramutse binjiye hano muri Goma irindi rembo baba basigaranye kugira ngo bahungiremo ni iryo muri Sidikivu. Urumva no kuba bari kuza hano muri Goma naho nuko bari kwitegura ku isaha n'isaha bashobora gukomerezaho bakaba bakwinjira muri Sidikivu. Ya hanyuma rero ubwo nuko bihagaze nguko uko iyi mirwano yaramutse muri iki gitondo yari imeze. Gusa andi makuru rwose nayo ya hano muri Rucuro murabizi ko tuba tubibakurikiranira, turakomeza kugenda tuyabagera. Like na share nyaboneka mwabantu mwene mubyibagirwe. Sina makosa kurikizaho indi nkuru. Yes, turasimbukira natwe hano masisi nuko bitoroshye naka na gatoya. Nyuma y'imirwano rwose ikomeje igiye kurangiza hafi icyumweru rwose rukomeje guhinana hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya FRDC
ndetse n'abambari bacyo ubwo ndavuga abazarendo hano muri Masisi rero M23 nyuma yuko rwose wazarendo babahaye buri kimwe cyose ngo bababwiye ko nta bundi bwisobanuro bagikeneye kumva imbere ya M23 dore yuko ibyo basabaga kugeza ubu ngubu bose bamaze kubihabwa ubwo rero bakaba barababwiye ati noneho ijambo ni rimwe no kutubwira yuko M23 mwamanje kwirukana ku butaka bwa territoire ya Masisi ubundi mugakomerezaho na Rucuro abandi nawo rwose barabyemeye babyemera batazuyaje yewe batangira gutegura urugamba mu gutegura urugamba rero kwabo niko na M23 nayo aho yariri ntabwo yari yicaye cyangwa se ngo yidamarere yumva ko gahunda zisoje nuko rwose nayo ahubwo yakomeje kwataka ikomeza kugenda advancing bakaba tubyira yuko rero hari ahantu hatandukanye yagiye irasana harimo muhano za mpana mu rwose ngo bikomeje kuba ibindi bindi yewe na zagahira ngo nuko FRDC nazo yewe na wazarendo bari bazamutse bashaka kugira ngo batere M23 ariko bikarangira babasubije inyuma yewe bakabarenza niyo bari bari urumva ko rwose ahanga amasisiyo rwose ibintu ntabwo byoroheje yewe haba ku ruhande rwa wazarendo cyangwa se ku ruhendo rwa M23 ibintu bikomeje kuba indyankurye kugeza amagingo ya rero societe civile yahari kabiri kuvuga ati rwose turi kureba tukabona iyi ntambara ikomeje kugenda idushyira mu bibazo ati byakagombye kuba byiza nuko rwose bakagombye kwicara ndabwo turavuga leta ya Kinshasa na M23 ubundi bakicara bagasasa inzobe ubundi intambara igashyirwaho akadomo ariko ibi ngibi rwose leta ya Kinshasa ikabita bikozwa naka na gato yewe dore yuko bavuze ko batazaganira n'umutwe w'iterabwoba niko rero M23 rero kwanga kuganira nayo niko nabo bagenda bakaza ibitero mu bice bigiye bitandukanye bya hano za Masisi iyi Masisi rero rwose ibintu bikaba bikomeje kugenda bigorana yewe ku mpande zombi bakaba bakomeje kugenda barebana ayingwe ubwo reka dutegereze turebe SM23 nikiraza kongera kugira ngo nibura hagire ibyo yahindura muri system iri gukoresha ngaha muri Masisi ese IFDC yo nikirakora kugira ngo ibe yakwaka M23 agace naka nakamwe kugira ngo nibura ibone ibyo yakwigamba nibura babone aho bavugira urumva ko muri Masisi fighter naho ibintu bikomeje kugenda biba ibindi bindi yes ibintu muri Masisi bikomeje kugenda biba ibindi bindi nkuko muri kubyumva iyi Masisi ikaba rwose na gace ubona ko kabayemo imirwano ikomeye cyane ariko nanone kubamo kwiyimirwano ikomeye cyane ntabwo bikuraho kuba mu byukuri na n'ubu ngubu ikiba ariko kuri ndu ruhande impamvu nyamukuru ubona imirwano hano hantu itajya irangira hakaba rwose ari ahantu FARDC ndetse n'abambari bayo babona ko rwose bahatangirije urugamba cyangwa se baramutse bakuyemo utuduce tw'ingenzi M23 yafashe bakaba babona ko rwose urugamba rwaba rugiye gutangira ubusha bushyashya cyangwa se kuba rubisi ibi ndabivuga nshingiye kukingira ngo murabizi neza ko mu by'ukuri byarinze bigera rwose ku munsi cyangwa se byabasabye ko babanza gukuramo ahitwa ngo ni Nyanzare kugira ngo nibura FARDC ibone ko hano muri Masisi imbaraga zamaze kwishyiraho kuko igihe FARDC yari gifite hano Masisi hano za Nyanzare ahitwa za Gatsiro bumvaga ko uko byaba kose bishoboka kuba mu by'ukuri bagifite amahirwe kuba bafata iyi Rucuro iyi Masisi bakambura M23 uduce nk'ano za Kicanga mu by'ukuri M23 yari yaramaze kubambura noneho wakubitira kuba bari banagifite ahantu bita ngo ni Masisi ku zone ukumva ko noneho icyizere ari cyose cyo kuvuga bati nyamara iyi Masisi turacyayifite ati nta nwenda kwitwaka iti turacyayimo rwose ntabwo abangaba nubwo baje ntabwo ntacyo barakora ubwo rero ibi turabivugwaho iki nuza kuri hano za Nyanzare ukareba aka gace kitwa Gashuga ndetse naho bita ngo ni Gatsiro mu duce ubundi twabarizwagamo ya FDLR ntekereza ko muri Masisi nitwo duce twabagamo ya FDLR turi duce ubundi turi muri Rucuro turi muri Rucuro ariko tukaba twegamiye ku ruhande rwa Masisi turi mu nkengero za Masisi ubwo ibitero ro byagabwaga byagabwaga kuri M23 urabizi ko ahantu yafashe impundu zikavuga na ahantu bita ngo ni Nyanzare Nyanzare wabo wa makene none bakigera Nyanzare wabonaga ko
FARDC yari maze gutakaza undi mugi wagombaga kubahesha amahirwe yo kuba bafata iki bafata kicanga ariko uwo mugi barawutakaza kuko bakiri Nyanzare bateraga ibitero muri rucu muri ahanga kicanga baturutse Nyanzare baturukaga Nyanzare bakazamukazamweso bagahita binjira muri gicanga hanyuma rero icyaje kubaho niki ko kantu gasobanuye neza burana shaka kuva ko bateraga kicanga baturutse Nyanzare baturutse mweso nashaka kuva ko bateraga rucu gicanga baturutse mweso bundi Nyanzare munsi ya mweso none ahubwo nendaga kuvuga ko batangiye bakimara kwamburwa kicanga Nyanzare batangiye gutera Nyanzare baturutse he batangiye gutera mweso baturutse he Nyanzare okay bateraga mweso baturutse Nyanzare nyuma ruko bari bamaze kunyagwa gicanga hanyuma rero kugira ngo M23 ihagikishe cyangwa se yizere ko umutekano ahantu maze kuzura byabasabye ko utu duce twose mvuza aha ngaha bamaze kudukuramo bamaze kudutakaza ku ruhande rwa FARDC M23 niho yagize ivuga ati aha none ibintu bimaze kugira uburyo nibwo nava ko biri abice bya Masisi byatangiye kwatakwa nibwo byahise bigira umutuzo nibura bwo ndavuga hari azamweso za busumba za mweso za mpate za mpati naho na za kirumbu aho hose ubundi hari rwari rwo rufunguzo rwaho rero ukabona ko ico giye bakimara gutakaza hari ahantu FARDC itangira kwibibona ko rucurura Masisi nabo bayatatse bisa naho byamaze kugira gute byamaze gukomera ubu rero ariyo mpamvu uri gusanga aba FDR bamwe batangiye gukura makabo karenge aho bari kwigira he muri Side Kivu icyo cyatse kuvuga rero ni iki M23 nikora ibishoboka byose ibanze ikuremo naha Masisi ku zone ibi biratuma nimba nakabaraga FRDC yari ifite yari sigaranye nako kayoyoka kuko gahita kayishiramo remeze nkihuhuye ni nko gukubita mbese indembe aba bari kurwana no muri Masisi ubutuvugana buriya sinamako turamutse tuvugisha kuri mu busesenguzi niki wasanga EF aba barwanyi bari kurwana no muri Masisi bari kurwana ni nko kwirwanaho ya ni nko kwirwanaho ni nko kwirwanaho ni nko kwirwa ikikoreka ka ru kwirwanaho urugamba babona rwaki umuriro watsi bakagira gutyo bagakura mwiki imyenda M23 gashya ko yarwanaga nawe ikamubura kavuga ati se none turajya gufata ahantu turi kuvuga ngo twahirukanya aduhi nta no turi kubona uruvuga ikintu bakaba bati se twahicara aduhi twicaranye nawe ntibyatubera bibi ikibazo ari ubona M23 twumva ngo yageze hehe za muheto kongere kagaruka za mwumba kuvuga ngo yambutse yambutse za bikenye ikagaruka hakuno za rubari nukubera iki igerayo iri kurwana ariko ikimara kugera igashaka uwiri kurwana nawe ikagira ute ikamubura none bikayishyira mu runga bangabo ikibaza kwicara aho ngaho itazi kwa duyi yagiye ikibaza kuguma aho ngaho itazi kwa hari bikayibera ihurizo rikomeye aribyo bituma igirute ariyo bituma isa n'isubira inyuma kugira ngo izarebe noneho aho aduyi azagaruka agize ute aturutse kugira ngo amenye noneho naho imbaraga ze zaba ziherereye muri rusange ubwo rero twebwe twabireba turi kumva ngo bambutse za Mpanamo barongera baragaruka za Karongi twateze yo bagumayo ariko abafite strategie yabo ndetse n'amabwiriza ngenderwaho bituma nibura badashobora kuguma aho hantu bitewe n'impamvu zijyanye n'urugamba ya ubwo rero niko twavuga rwose ikigaragara cyo nukwirwanaho muri make nukwirwanaho naho kuresista imbere ya M23 hariya ntabo kuresista ubwo se mushaki baraba batarahagaze rubaya ntibahagarara gusa urabona hariya za Mpanamo na za Buse na za Gahanga harimo kuresista imbere ya M23 arega nibyo turimo turavuga niba urugamba rwarananiye abasirikare bakuru bakazana imitwe bakazana FDR bagashyiramo barundi bagashyiramo Sadeke bagashyiramo n'iki byose ariko bakanga bagakubitwa uru rugamba ntabwo bavanga bazana ndimo bararurwana ngo bazarushobore ntabwo bibaho kibishoboka so rero reka tubabwire ko rwose ibyo byose niko bihagaze FARDC yo rwose ngo iri gutegura urugamba rukomeye cyane rugamba rongo akaba ari kurutegura hano muri Masisi ngo ukuntu bashobora kuba bakongera bakigarura Masisi kisekedi ntako atari kubigenza ngo namaze kwakira n'inkuru ngo bari kubahanga ikintu kijyanye n'inkunga ikomeye cyane aho hari ibihugu rwose ngo biri guteranya amafaranga kubera ko bidafite ubushobozi ngo kuba bwakwivanga muri rya ntambara ngo bujye mu rugamba mu buryo bweruye biri guteranya amafaranga bikoherereza he bikohereza muri Kongo ubundi ibi bihugu wenda niba harimo n'abatwumva
bitekereza ko Kongo yigeze igira ikibazo cy'amafaranga. Ntabwo ikibazo ari amafaranga. Nangwa ikibazo bagize ahubwo babuze imbaraga zo imbaraga ntazo bitewe nuko nta n'impamvu nzima barwanira. Erega n'imbaraga ntitwavuga ko batazifite ahubwo barazifite, ahubwo ikibazo ni impamvu barwanira. Ko nkibajije mu FRDC uramubaza ateze impamvu urwana ni iyi akayishaka akayibura. Burya rero umuntu ukora ikintu nta ntego afite bitandukanye n'ugikora afite intego. Urumva? M23 urabye kubikoresho kuri capacity y'ibikoresho. Ntago baresiste imbere ya FRDC. Ugiye kubijyanye n'umubare cyangwa se effective ni bacya kuri FRDC. Urumva? Twajya mu bijyanye n'ubukungu. Ntabwo ni igisirikare cya leta, ntabwo bayingayingana. Urumva? Mbese ugiye buri partement yose imbere ya M23 imbere ya FRDC ni underdog, mbese bari hasi. Buri partement yose wanyura murasanga M23 igize ute ihaze, ariko iri hejuru. Uzi se impamvu tuvuga ngo buri partement urasanga ihaze, nuvuga ngo ugiye ku bukungu bwa FRDC ifite sibwo M23 ifite, nufata ibikoresho FRDC ifite sibyo M23 ifite. M23 iri hasi, iri hasi. Nujya kuri effectif FRDC ifite sibyo M23 ifite, ahubwo jya ku bushake, jya ku ntego, niho urasanga M23 iri hejuru. Icyo bita ngo ni purpose, intego. Urasanga icyo M23 irusha iyi FRDC gusa ni intego no kuba bafite icyo barwanirira kurusha uwo ari we wese. Ni iki gusa M23 irusha bariya ubona no ku rugamba ariho bagera bo bakaresista paraporo ya FRDC? Burya umuntu uri kurwana adafite icyo arwanira kuresista biragoranye, ariko wa muntu ufite icyo arwanira ufite intombero ararwana akakubwira paka ku mwuka wa nyuma. Ariyo mpamvu M23 binayisunika kugezana n'isaha ikaba igikomeje kugenda ifata ibice bigiye bitandukanye. Kubera iki? Intego zayo sizo ntego za FRDC. Hanyuma rero ikindi kirimo kuvugwa cyane bikomeye cyane kikaba rwose kiri guca igikuba hano kuri rezo sosiyo, nuko rwose ngo mwitegure ko abaturage ba hano Igoma rwose gupfa bo bagomba gupfa ari benshi cyane. Ibirongo bikaba biri guterwa n'iki? Ibi bikaba biri guterwa ahanini ngo bikaba ari ibintu biri buze gukomeza kugenda biterwa n'uko hano muri Kongo, hano muri Goma ngo hari kumenwa abasirikare benshi cyane. Abasirikare ndetse bakaba bari kuza rwose ngo gahunda yabo ngo ari ukurwana. Uko bari kugenda biyongera muri uyu mujyi wa Goma niko bari kugenda bakora ibikorwa by'urugomo bite n'uko bakeneye kubaho. FARDC cyangwa se guverinema ntabwo iri kubaha ibyo bagomba ngo babibonere ku gihe, ndetse biba byabana banyura kuko umusirikare uri ahantu hari liberita, ahantu yisanzuye, sinamakosa abakene no kugira ngo abone nako gafaranga. Ariko nundi afata abasirikare ba FARDC ugasanga amezi make y'igisekeda barimo ni atatu. Umusirikare wa FARDC none utekereza ko we arabahate nta mafaranga? None rero ukahita umuzana nko muri uyu mujyi urimo kubamo bisaba kugira ngo nibura uba ufite n'agakofi cyangwa se ufite utwo ufite uhagarare mu bandi bone uhagaze. Burya umuntu uhagaze mugabo uhagaze mu bagabo nta kofi abameze nk'ikibindi kitagira ingata, buriya ntabwo aba yuzuye. Buriya ikibindi kitari ku ngata cya kidebade bakibyina gutya. None se utekereza ariko sina uzi kuba mu bandi bagabo udashobora no kwigurira n'ipipi? Ipipi rwose ubwo ndavuga ibombo. Ukaba utabasha no kwigurira ikaranga? Ntuze nta bushobozi ufite aga gukena singe ngaho byibaze rero ntuze gukena n'ingeso ntabwo ari ingeso ariko abo ntabwo bashobora kubyihanganira. Urumva rero urumva ko ibi byose ni ibintu bituma bahita batangira kugira ute gukora aya madega. Mu bushize uribuka tuvuga ko basohokaga hano bari barabashyize hano ku kibuga cy'indege bababuza kugira ute kuzajya basohoka, ndetse bazana na babandi bita ngo ni abapeme kugira ngo bazajya babacunga badasohoka. Ariko ntibyatinze tukajya tukumva ngo bamenye basohokera mu makantine ari aho hafi bararya ntibishura. Ibi rero nabyo mu byitegeka ariko bigiye kugenda, ari nayo mpamvu uri kumva abantu batangiye kugenda bapfa ari benshi cyane. Biri guterwa n'abasirikare kuri urundwano muri uyu mujyi wa Goma, ndetse kandi nabo nta bushobozi buro bagahita bibera iki bakibera amabandi. Niyo ngaruka yo kuba yaba basirikare cyangwa se uruhuririkane rw'abasirikare kurundwa he muri uyu mujyi wa Goma. Ubwo ibyo byose nitumaraho niba wumvishe tuvuze ngo bari kuharunda abasirikare hitubijyaniranya n'uko bari no gutegura urugamba.
byo ni ngombwa birumvikana gusa ariko sinzi urugamba bari gutegura bamaze igihe bari kurutegura keretse niba bahita nabo bari bugire gutya bakagira ahandi hantu babohereza kuko tubaza abasirikare bamaze koherezwa muri uwo mujyi wa Goma ni benshi cyane pe ariko bura bashobora kugera ahanga muri Goma bakabohereza ira za sake n'abandi mu kibaya nabyo byashoboka kuko muri Goma ho nta rugamba ruraberamo ubwo bashobora kuza ubushize baraboherezaga tukumanga rukujya hano za kibate abandi bakajya sake ariko ubu ngubu ho ntago barapanga neza ngo baraboherereza he ariyo mpamvu buzuranye hano muri uyu mujyi wa Goma niyo mpamvu buzuranye muri uyu mujyi wa Goma bakaba batangiye kugira ute igikuba kikaba cyatangiye gucika sina makosa wakomeza n'indi nkuru yes turahera tubongera dusimbukira ahangaha muri Ituri rwose Ituri mu ntara Ituri ubwo ni hariya mu murwa mukuru wa Bunya nuko ngo bamaze kugera abasirikare bagera muri 150 bo mu bwoko bwa Wahibu abahibu fighter ngo akaba bazanywe no kurwanya ADF Naru ni nyuma yuko infanterio ndetse yewe na UPDF barahanyanyaje biranga ibintu rero ngo bikaba byatumye leta Kinshasa yicarira avuga ngo ntibyumvikana ukuntu umutwe w'inyeshyamba ushobora kwirukanka kuri koalisiyo rwose ubwo turavuga abagande ndetse n'abakongomani bashyize hamwe imbaraga ariko kugira ngo barwanye ADF Naru bikaba bikomeje kunanirana ahubwo ADF Naru ikaba ikomeje kugenda ifata ibice bigiye bitandukanye bakaba rero ngo bamanuye rwose abasirikare b'abahibu bo kugira ngo nibura baze guhiga izinyeshyamba ni mu gihe tumaze imitsi tuvuga yuko rwose hariya mwabira bice izi ADF Naru zikomeje kugenda zikora ibikorwa by'ubwicanyi yewe abandi zikabashimuta yewe bagatwika n'amazu yabo ibi rero ngo leta ya Kinshasa ikaba yavuze ko idashobora kubyihanganira naka na gato ahubwo ko ngo naho igiye gushyirayo imbaraga z'umurengera kugira ngo nibura ihangane n'iyi mitwe y'inyeshyamba yitwaje intwaro ubwo rero ADF nayo ikaba iri kuvuga ati natwe ariko ntaho twenda kujya ahubwo rwose tuzarwana umukukuzo nyuma yuko ntaho bafite ho kwerekera kugeza aya magingo aba rero abayibu rwose bakaba bageze hariya mu mujyi wa Bunya ubwo ndavuga mu mujyi ni mu murwa ni mu murwa mukuru w'intara y'Ituri bakaba bagejejwe hariya mu masaha y'igicamunsi cy'uyu munsi ubwo ari kejo cyangwa ejo bundi ngo bashobora gutangira operation binjira rwose mu bice bigiye bitandukanye birangwamo uyu mutwe wa ADF yewe na za CODECO ngo dore ko batarazisiga bakaba bati rwose buri umutwe wose uri muri ibi bice ukomeje kugenda ukora ibikorwa by'ubwicanyi nawo tugiye kuhiga ubwo dutegereze turebe yuko nibura aba bahibu bashobora kuba bagira icyo bakora nuko nyine barasanga rwose ngo izi nyeshyamba nazo zamaze kwinstara ubundi rugashyigika urumva ko rwose iyi ntara Ituri nayo mu ntara zizugarijwe nayo rwose irageraniwe tuvuga ati rwose ntago byakagombye gufata iyi ntera izi ADF na rwose imyaka zari zimaze ni myinshi zikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bakagombye kuba barahizwe kugeza aya magingo bakaba batakirangwa ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ubwo rero reka tukomeze gutegereza turebe yuko abayibu ari ikintu baraza gukora nibura gitandukanye n'icyo aba bayifanteri batakoze cyangwa se iyo UPDF ari maze iminsi mwari amashyamba iri guhiga aba bagabo nubwo rwose ntacyo bikomeje gutanga ubwo reka dukomeze turebe ibi akarusho aba ngabo bagiye kuzana muri iyi ntara ya Ituri fighter ya ubwo rero nuko ibintu bihagaze nuko ibintu bihagaze aho ngaho muri Ituri rwose twava ko ari ahantu hakomeje kubera ubwicanyi bukomeye cyane ubwicanyi bwo ku rwego rwo hejuru ariyo mpamvu tubabwira tuti rwose cyangwa se ubabona abaturage nabo bagera ahantu rwose bagatabaza ku rundi ruhande ugasanga ku rundi ruhande rwose ukumva abantu cyangwa se aba kongomani baravuga bati ese ko mufite igisirikare mwazanye abahibu cyangwa se abandi bakomeye bakara ko hari icyo badu azi ko nayo 23 yafashe icyemezo uko ishobora kuba yenda kujya gucungura abaturage ya nawe iki cyemezo yagifashe ariko nyine biracyagoranye kuko kugira ngo uvane muri rubero winjira hari muri za Ituri bisaba urugendo rurerure ni urugendo runini ariko barabyiyemeje byo regabo ikintu biyemeje
sinaha muri turi gusa bo biyemeje uko buri hano hose ari umukongomano ukomeje kugenda akorerwa iyicarubozo cyangwa se ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo bafite uburenganzira bwo kujya kugira ute kumutabara ubwo rero abo ntabwo ari nahaye turi gusa yewe no mu bindi bice bishobora kugenda bikorerwamo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bashobora kuba bahasimbukira bakaba batabara abaturage ariko fayita ngiye amakuru rwose naguha bazajya kugera hano muri turi abaturage ari ngerere kuko ibintu adefo nari gukora iri kugigera mu rusisiro igatwika n'amazu ikagenda igahera ruhande yaba umugore yaba umwana yaba umugabo bose ikagenda iri gukora ibyo twakwita nka genocide hariya mu ntara ya Ituri ubwo rero sinzi ngo niki kibuze gukorwa kuri M23 nubwo we aba bayibo bagiye ariko simpamya yuko hari icyo bashobora gutanga usibye nibura M23 twamaze kubona ubushobozi bwayo ndetse n'imbaraga zayo ishobora kuba yagerayo igatabara aba baturage nayiko deko rwose hariya ndetse ni ADF naru bakomeje kwigira akarahe kajyahe tuva muri rucuro si namakosa indi update rengerageje gukubita icyumvirizo icyo menye cyo nuko ngo M23 ikomeje operation zayo iri gukorera hariya hantu izi operation rero zikaba ari operation ndetse ngo n'uyu munsi zakomeje aho ziri kubera n'umundi muri ka karere bita ngo ni hohe hohe niho operation M23 iri kuzikorera ubwo aka karere twavuga ko karimo FDLR nyinshi cyane uburero ngo bakaba bayikomereje aho hohe cyangwa se twa ngo ni Nyamishana twe twabigarutseho niho ubwo operation yabereye nyine ni hari yamirwano na yamirwano twababwiye mu ntangiriro niho yabereye ubwo rero ikiriho niki ikiriho niki cyangwa se niki kiri kuba hari ahantu nuko ndetse dushobora no kuza tubabwira amasaha mu gitondo ngo nanone imirwano irakomeje kuko urumva koho nta yindi mikino ihari atari ugukina cyangwa se atari ukureba ukuntu bakuramo iriya FDLR bakayivanamo burundu burundu igatsinsuka n'ibyayo byose nguko uko ibintu byifashe reka twigarukire rero hano muri Nyiragongo naho turebe ngo bimeze bite ni hano muri iki kiba cya Nyiragongo muri Nyiragongo ho ngo byiriwe bite aha muri Nyiragongo urebye uyu munsi nta mirwano yabaye ndetse yewe kugeza amaginga ngaya ndinze nza muri studio ngenda mpamagara mbaza nti bimeze bite amakuru ndimo kwakira nuko na ya tuko macho yabo ntacyo rwose ntabwo yige zibaho ntabwo bigeze ntabwo yige zikoreshwa ntabwo byigeze bibaho ubwo turimo turagenda dusa ni nka update iri gutanga ariko ku ruhande ku mpande zombi bitewe n'uko ahantu hateye baba bari gucunganwa ijisho kurinde uko zikosa abana mukosora burya hariya ukora ikosa ritoya bagahita bagukosora birumvikana kuko n'abantu babegeranye buryo urabona hari za kanyamahoro urumva na harya ku mabere y'inkumi urabona na hantu hayigeranye urumva ubwo rero ugize ikosa rito ukora mugenzi wawe ahita rwose agukosora bitewe n'ikosa wakoze niyo mpamvu usanga hariya haba ari mu bwirinzi buremereye kuko buri wese abakenga undi buri wese avuga ati haramutse hagize ikiba gitoya dushobora kuba twahura n'akaga katoroshye ariyo mpamvu ubona rwose hariya haba ari mu bwirinzi buremereye tena ku mpande zombi ya ubwo rero nuko ibintu bihagaze nuko ibintu bimeze nuko ibintu bimeze cyane rwose ni ukuvuga ngo imirwano yo hariya irimo iragenda itutumba ariko ntiwamenya ngo izaba ryari kuko rwose komanda wa hariya ntabwo ajya yemera ko hari ahantu bapfa kurwana biramupango nuvuga ngo hariya FDLR nabo na FARDC bari hariya baraba bari kurwikanga bafite ubwoba ko M23 irabataka ariko ntibatake ubwoba bwo barabuhorana pe yes ubwoba bwo bagomba kubuhorana kuko hariya rwose ntabwo ufite ubwirinzi buhagije cyangwa se mvuga ngo uri ahantu hari safe ariko fighter ubita gisegeti abajenerali bose 19 bari bari hano muri Kivu y'amajyaruguru yamaze kubatumizaho ikitaraganya Kivu y'amajyaruguru yo nyine arimo abajenerali 19 barimo bakasikira ubwo turavuga baciko hari n'abatazwi harimo n'abatazwi benshi harimo bacira mwami urumva aba bose ngo bagera muri 19 nuko bashobora kuba batumijweho ikinshasa
ni nyuma yuko ngo bagiye gutanga ubusobanuro bw'ukuntu abajenerali bagera muri 19 bashobora kunanirwa abajenerali batatu. Sibanera ahubwo muremo vetru barababwira nabo bazaze bahayirwana eh babwirana ngo namwe muzaze muyirwana ngo bagiye koza ati abajenerali 19 ni gute munanirwa abajenerali bane. Icyonzi cyo barababwira ngo namwe muzaze muyirwana nzaruburana n'umuhango nese ibyo ngibyo abajenerali bane uzi ngo urwego rubari rumwe ndi gukubaza faye haruburana n'umuhango harabigera bakanavurana ta byihorere ni nyuma yuko rwose ikivu y'amajyaruguru yo rwose iri kugomeza kugenda itakaza iri kugenda ifatwa ibice bitandukanye bigenda bifatwa n'umutwe wa M23 uwo bita Antoine Félix Tshisekedi Chilombo Malamulumba aka rwose ngo yabatumye arababwira ngo ngaho nimuze mumpereze ubusobanuro bw'intambara muri kurwana ate si intambara muri kurwana ni intambara bwoko ki ni comedy ni ikinamico murimo ni theatre muri gukina cyangwa ni filme ati kugeza ubu ngubu ntabwo ndiyumvisha ukuntu abasirikare mufite iyi kivu y'amajyaruguru yonyine ngishobora kuri abasirikare nibura bari hejuru y'ibihumbi 70 fighter ibihumbi 70 kivu y'amajyaruguru yonyine goma yonyine ikabarizwamo abamilisenere batarimo FRDC yonyine hakaba ari kubarizwamo nibura ibihumbi 30 by'abasirikare bya FRDC na bazarendo gusa abarundi batarimo Sadeki tarimo FRDC na bazarendo gusa ni kikwereka ubwinshi bw'abasirikare bari muri ikivu y'amajyaruguru akaba ariyo mpamvu rwose ngo Gisegeti ndetse n'abamugaragiye ngo batari kwimvisha uburyo abasirikare bangana gutya bananirwa urugamba gutya neza neza urugamba rukaba indyankurye ati rero ni muze rwose ubundi mu mugere gahunda zijya mbere ni nyuma yuko rwose bakomeje kugenda batakaza ibice bigiye bitandukanye ati nge ntago n'ubu ndabyumvisha yuko hari ibice M23 kiyoboye kandi rwose hari yamufite effective cyangwa se umubare uremereye kuruta yewe n'uwa M23 ni nyuma yuko rwose ngo hari ababashutse ngo babwira ko M23 gishobora kuba ifitemo nibura ibihumbi 3 ngo RDF ikaba ifitemo ibihumbi 4 urumva ati rero ibihumbi 7 ni nta kuntu ngo bishobora kuba byanesha ibihumbi bigera muri 70 ati ibintu ndabaze ibihumbi 7 abandi ari ibihumbi 70 ni kure cyane urumva nawe gereranya ati ntago byumvikana ko ibingi nyine barivugiraga uzujya kumira ngo M23 ifite abasirikare ibihumbi 2 gusa bararenga sibyo biba ubwo rero ibyo ngibyo ayo pasingisha nibura nko mu mezi nkatatu mu mezi atatu yose abiri ibihumbi 7 si kwezi kumwe babura ibihumbi 35 mu kwezi kumwe ubwo ntago babibura bitewe n'umuvuduko rwose muri iminsi bariho rero ngo bikaba byarangiye aba bajenerali rwose bamaze kumva ibyo Antoine Félix Tshisekedi yababwiye bakaba bategereje kugira ngo bitabe ikinshasa ubundi bajye gutanga ubusobanuro bw'ibyo barimo kuko ngo dore uko urugamba bari kurwana kugeza amagingo yango nta formule rufite ati nta formule rufite ati mirwanire yanyu iraciriritse iri ku rwego rwo hasi ati ni gute ugenda ukarwana n'umuntu akakwaka ibice birenga 100 nta na gace na kamwe ari wa mwaka ati ibintu ntago byumvikana ati yewe nimba arimo n'abagambanyi nimuze turebe ukuntu tugiye kugenda tubavumbura ariko ikibazo kibonerwe igisubizo reka dutegereze ko rero abajenerali bagera muri 19 bahamagajwe na Antoine Félix Tshisekedi twumve ibisobanuro bazatanga mu kugenda batakaza ibice bimwe na bimwe muri iyi kivu y'amajyaruguru fighter gusa ubwo urumva azatanga ibyo bisobanuro meze nibaba bazaba bafite ibisobanuro bazatanga nawe rwose urasetsa urabona ari ibyo bisobanuro bazatanga ubwo se wabura gutanga ibisobanuro bari kubikubaza kandi bigaragara aho nibakubaza ati kubera icyo wavuye hari ugomba gutanga impamvu yatumye uhava ubwo bazavuga iyihe mpamvu nibo bayizi ese rwose ubu urabona hari ibindi bisobanuro bazabona barabifite njye amakuru mfite ngo nuko bafite ibisobanuro nka 775 ya reka tubitegereze turebe uko bizaba bihagaze gusa uko bigaragara mu by'ukuri M23 bapanga bagira bate ibyo barimo baragerageza n'ubundi babana arabigerageje kera bigashoboka ariko baragerageje byaranze
Nwango uko bari kugira ibyo bigana nako nayo 23 biri kugira ibyo yiga. Iringanize. Ubwo roba kazahura hari ukuntu abahungu bahinduye urugamba. Nubundi roba bigakomeza kubabera bibi. Bigakomeza rwose kubabera bibi pe. Bikomeza kubabera bibi, kubabera bibi ho byabaye bibi usibye wenda gukomeza kwizirika umukandara ariko kuba bibi ho byabaye bibi. Aha minovaho rero fighter ngo nuko rwose irondo ryamaze kwivangura n'abajura nuko FRDC itagikorana na FDLR zirangaha muri Minova zakabuye. Bamaze kwisobanukirwa. Bamaze bati ntago twakorana namwe ngo tuzatsinde. Ati nimba muri abarwanyi mujye mugenda ukwanyu natwe tuzadutera umunsi wacu atareke byo kujyana ku rugamba byo ariko kuvana na mbere bari baramaze kubyemezo ko atazajya bajyana kuko baravanga babanje kuzajya bitana ba mwana FDLR kavuga iti abazarendo batwicira urugamba abazarendo bati nto tuzongera kujyana na FARDC kuko bari rukanka ku rugamba ntago bajya bataka bo bari yirukankira hanyuma FARDC nayo ikavuga iti abazarendo nta kigenda muri ba civilian ati cyo muzi n'ukwiba gusa murasahura ugasanga muri gukora ibikorwa by'urugomo bikaba byanatwitirirwa bati rero ntabwo tuzongera kujyana icyo giye banzura ko bazajya barwana buri bantu bakanyura kwabo buri bantu bakanyura kwabo so, urugamba koko mwarutsinda muri team imwe mwakwica mwe bica koko noneho byabananiye muri team imwe ubwo mwakwica mwe bica noneho mukazarurwana ni bibazo ibibazo rwose abigenda bipfunuka cyangwa se bibera hariya ibintu bikagenda bihindagurika. Yes ni nyuma y'imvuru rwose ngo zimaze iminsi ahangaha muri centre ya Minova yewe yahuzaga izi FRDC ndetse zifatanyije na Bazarendo ariko bari guhiga izi FDLR bavuga ati nta kuntu FDLR mwazereza ibyo kurya twebwe Bazarendo nk'abanyagihugu nk'abantu bakunda igihugu ntabyo muduhereze dore ko ngo bari basabye intwaro ndetse n'ibyo kurya akibyo kurya ngo byaraje byigira mu FDLR gusa Bazarendo ntibagiye icyo babaha urumva Bazarendo rero ngo bagira gutya barigaragambya bagira gutya bosha na FARDC bafatanya rwose kugaba ibitero ndetse yewe n'urugomo kuri FDLR FDLR nazo rwose ngo zirwanaho birangira rwose habayemo gusubiranamo gukomeye bituma rwose ngo bananzura yuko nta mu FDLR uzongera kujya ajyana no mu Bazarendo cyangwa se no mu FARDC mune nyuma yuko FARDC no yavugaga ati nimba rwose mushigikiye FDLR mwakagombye kurekana ya 23 ikikorera ibintu byayo n'ibintu abasirikare bavuga ati nimba mushigikiye FDLR ya 23 yo murayishaka hiki mwayiretse ni ikibazo urumva byamaze gufata indi ntera byamaze gufata indi ntera rero sinzi ngo hano muri rucuro bibenwe ko ngaruka yo gato ikintu kibabaje M23 agomba gushaka icyo gukora kuko nubundi ndabona bari kugosorera mu rucaca kuko ngo za operation bari gukora bari kuzikora barangiza nkanga biriwe bari kurwana za nyamishana ngo bari kukubita duyi yakwirukana bagahita bigarukira he ahitwa za rushege ara muri tongo za rushege kandi mwo bahita bigarukira izo FDLR ziri guhita zinagaruka bura zikigarukira aho ngaho bimeze nka bya bindi bakoraga hari ya masisi hari ya za nyamitabo baramanukaga bamara kubiruka bakongera bakizamukira muri gwera mpenzi aho bagahita basubagaruka bagaruka muri nyamitabo nayo rero ngiri gukubita hari kabababaza yamara kubatimbagura igahita subira aha za rushege Nefu dezi kagaruka. Nazo zikazi bakuri. Abose nta kuntu bagerayo. Nibura bakagenda ari nk'umugabare ugaragara bakaba fenta bagaragara ko bagarutse hagasigara yabandi. Baranze bagahita bafata FDLR matekwa. Ibyo byashoboka. Ibyashoboka rwose. Bakabarika ko basubiye bakabereka ko batashe ariko harimo abandi basigayemo ariko mu buryo bw'ibanga urumva none bagaruka bari kwidogarega niko burahari ubuce M23 yakoraga mutu operation ikabagira ngo bakagira ngo yatashe naho iracyarumwo kwa kundi bari kugenda mu karitere kujya kunywa inzoga bakagenda babatoragura urumva ibi byageze aho biracika naho M23 yavuye hakaba nta Muzarendo cyangwa se umu FDLR ushobora kuhatemberera kuko abazi yuko nta mutekano wizewe uhari ubwo rero rwose urumva ko ibintu hariya ntabwo byoroshye naka na gato yes ibintu ntabwo byoroshye naka na gato urumva yuko iyi sheferi ya Bwito ubu turavuga iyi territoire ya Rucuro ntabwo imeze neza naka na gato bitewe n'izi FDLR zikomeje kugenda zivanga n'abaturage ya amakuru yacu rwose n'amakosa ndagira ngo tugeze ku musoso
Yes, twagera ku musozo ndetse tugashimira n'abakunzi bacu rwose aho bari babanye natwe kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma tukabashimira aho bari aho baherereye ahari hose. Imana ikomeze kubarinda kandi ibane namwe by'umwihariko cyane cyane ariko dushimira abantu rwose mwagize uruhare mu kubaka umuyoboro wa Eugene Official. Ndavuga bakanze subscribe ndetse namwe mudahwema gukora share ku biganiro byacu buriko rwose inkuru ihageze. Turaza gusura rero masaha mu gitondo naho ku musozo jo asansa. Akoze cyane Selemos. Akoze cyane Fighter. Asansa. Ciao. Ciao.